n'inzu yanjye tuzakorera Uwiteka. Haleluya. Ndagira ngo mwihutire kujya muri ayo magambo yo muri Yosuwa igice cya 24 kuko turasoma amagambo menshi ariko nyigijeho mu magambo make. Hari igihe tugira umuco wo gutinda tugatinda ariko iyo hari ikintu nabonye iyo bwije bigejeje saa 2 uyu ushatse wakwigisha mu magambo make kuko ubu abamama bamwe bari mu rugo nubwo imibiri muyibona hano ushobora no kureba ku maso nkavuga uriya yagezeyo uriya aratetse uriya ashobora kuba arimo kwibaza niba umwana we bimeze neza. Niyo mpamvu rero ngiye ndabigisha mu magambo magufi kugira ngo mutahe mujye kwita ku ngo kuko nibyo turimo kwiga. Jyewe n'inzu yanjye tuzakorera Uwiteka. Hari ikintu njya guza abapasitori uretse ko hano nta nubwo bari abakundira iwacu hari abantu bagira amateraniro kuva ku wa mbere abantu bari mu rusengero, ku wa kabiri mu rusengero, ku wa gatatu abantu bari mu rusengero, ku wa kane bari mu rusengero, ku wa gatatu kwese aba bantu baba mu rugo ryabo. Uretse ko abagabo ngira ngo ariko ntabwo bibakundira nanone. Abagabo bo niyo wababwira ngo batahe sinzi icyo bapfa no mu rugo. Burya tugira imbaraga ziba mu bagabo iyo umugabo arangije akazi ariko ndavuga iri iwacu kuko twe dukora amashifti murabizi dukora nijoro ntangahe nyine mwabonye kizabashobora. Umugabo arangiza akazi aho gutekereza gutaha mu rugo. Alo se uje ejo uragorobeza hehe shana uzahoye umva ko umuntu aragoye uzahoye kandi afite urugo. Wageze tugahurira kuri Mariyoti tukanywa fanta abona bakora ariko cyangwa tukanywa kamitsingi kamwe tukabona gutaha. Bagiye nta kindi kibajyanyeyo ni ugutegereza ko bwira ngo ubone kujya iwabo. Ariko twe turimo turiga focus kuvuga ngo ngewe n'inzu yanjye ntabwo ushobora kuvuga aya magambo iyo nzu utayibamo ariko ibyo tuzabyiga ejo. Uyu munsi turasoma aya magambo twige ku ntego iriya ntego nayo iciyemo ibice bitatu. Yosuwa yabwiye abantu ngo kandi niba mutekereza ko ari bibi gukorera Uwiteka niba mutekereza Yosuwa igice cya 24 umurongo wa 15 kandi niba mutekereza ko ari bibi gukorera Uwiteka uyu munsi nimwitoranirize uwo muzakorera. Niba ari izo mana basogokuruza bakoreraga zo hakurya ya rwa ruzi cyangwa imana z'abamori bene iki gihugu muri ariko njye n'inzu yanjye tuzakorera Uwiteka. Ni aya magambo turimo kwigaho. Yosuwa yabwiye abantu twatangiye kubyigaho ariko nagira ngo bishimangire kuko muri iki giterane nagira ngo noneho tubyumve neza. Yosuwa yabwiye abantu arabanza basubirira mu mateka y'aho bavuye impamvu yabikoze. Yosuwa niwe wenyine muri aba bantu we na Kalebu nibo bonyine bari barabaye muri Egiputa, bari bazi imiruho yo muri Egiputa, bari bazi ubucakara bwo muri Egiputa, bari bazi urupfu rwo muri Egiputa babicira abana b'abahungu. Buriya rero iyo wibuka amateka yawe ukibuka aho Imana yakunyujije hari uburyo witwara abantu bakibaza impamvu witwara utyo ukajya ubabwira ngo ariko impamvu nitwara ntya nuko hari aho Imana yankuye, hari ibyo nzi Imana yakoze. Ariko arababwira ngo mwebwe mwavukiye, bamwe bavukiye mu butayu abandi bavukiye hakuno yabo kuko iki gihe Yosuwa yari amaze imyaka igera kuri 40 ayobora Abisirayeli. Bivuga ngo abenshi mu bicayemo hano iyo baba baraho mu gihe cya Yosuwa baba baravukiye mu gihugu cy'amasezerano. Haleluya. None barabareba baravuga ati mwebwe ntimuzi aho tuvuye, ntimuzi iby'Imana yatumunyujijemo, ntimuzi iby'Imana yatubwiye impamvu yabitubwiye. Reka bibasubiremo kuko njye ndashaje. Nimara kubibabwira muhitemo gukorera ziriya mana basogokuru bakorera cyangwa muhitemo mukorera imana zo muri iki gihugu cy'abamori z'abapagani
ariko ngeweho n'inzu yanjye hari Imana twamenye, nzakorera Uwiteka. Haleluya. Iki ni cyo kibazo isi izahora yibaza, uzakorera iyihe Mana? Kuko namwe mwicaye aha ngaha uyu munsi ndababwira nk'uko Yesu yabwiye aba bantu, ababwira ngo uyu munsi ndabahitisha, kuko iteka ryose Imana ihora ibwira abantu, ntabwo ijya iduhitiramo, ahubwo ishyira imbere yacu ibintu byose ngo bati ndabashyira imbere mwihitemo. Amen. Na Yesu niko yakoze. Reka abahe ingero zimwe hanyuma tubone ku gutangira kwiga twimbitse. Murebe mu gitabo cyo gutegeka kwa kabiri, Deuteronomy, gutegeka kwa kabiri, igice cya 30, umurongo wa 19. Gutegeka kwa kabiri, igice cya 30, umurongo wa 19. Arabwira ngo uyu munsi ntanze ijuru n'isi ho abahamya bazabashinja, ndatanga ijuru n'isi ho witnesses bazabashinja, yuko ngushyize imbere ubugingo n'urupfu, umugisha n'umuvumo. Nuko uhitemo ubugingo ubone kubaho wowe n'urubyaro rwawe, mu yandi magambo wowe n'inzu yawe. Ukunde Uwiteka Imana yawe yumvire, uyifatanyeho akaramata, kore stick, uyifatanyeho akaramata, kuko ariyo bugingo bwawe no kurama kwawe, kugira ngo ubone kuba mu gihugu Uwiteka Imana yarahiye basekuruza banyu Aburahamu na Isaka na Yakobo azabaha. Avuga ati uyu munsi murahitamo ubugingo cyangwa murahitamo urupfu, mbahitishije. Sibyo? Ikibazo rero, abantu benshi iyo Imana ishyize imbere yabo guhitamo, bakunze guhitamo nabi. Uzabona ahantu henshi Imana igenda ibigaruka bishoboka bite ko umuntu agurana Imana nyamana akayigurana ikigirwamana? Ariko niko bagiye bakora. Mu gitabo cy'umuhanuzi Yeremiya, mu gice cya 2 umurongo wa 13, hari ahantu Imana yitotomba, mbese yibaza, ikavuga ngo abantu banjye bakoze ibyaha bibiri, baranyimuye, ngo barangije, ngo kandi ari ryo soko y'amazi y'ubugingo, ngo barangije, ngo bikorogoshorera ibitare cyangwa ibisiterine, ibitanka, ngo ariko ni ibitanka bidashobora gufata amazi. Haleluya. Bavuye ku isoko bagiye kwitanga. Buryo isoko itandukaniye na tanka. Icya mbere tanka amazi ashiramo, isoko amazi arakomeza akagenda. Ibi bintu mubona abantu benshi birukankira, umunezero wabyo urashira. Umuntu witwa Salomo yacukuye tanka nini cyane, aravuga ngo nashatse abagore ngo mbwira umubiri wanjye ngo winezeze, arongora abagore 1,000. Mu myaka 40 yamaze ari umwami, yarongoye abagore 1,000. Narabaze nsanga buri mwaka yarongoraga abagore 25. Mu kwezi yarongoraga 2 n'igice, abagore 2. Iyo mvuze n'igice, umugore umwe yarongoraga 2, akabwo yirenze akarongora 3, akabwo cyose. Uyu mugabo yararwaye indwara, ariko indwara Salomo yararwaye yarangije arayitubwira, ati nirukanse inyuma y'abagore ndobora 1,000, ngerageza kwinezeza, ndangije sanga no kwiruka inyuma y'umuyaga. Ariko uwo muyaga none umunsi urwawe n'icyawiruka inyuma. Imana ikakubwira ngo hitamo, niba uziruka inyuma y'Uwiteka cyangwa uziruka inyuma y'umuyaga. Naha ngaha ushobora gusanga barimo biruka inyuma y'umuyaga. Uragenda ukaryamana n'umugore, Satani akakubwira ati buriya mugore ukuntu ari mwiza, ukagenda ukaryamana nawe ugasanga ntatandukanye n'uwo wasize iwawe, ariko igihombo kikaba kijemo. Wataye iwawe mu rugo, buriya Satani ni mubi, ugasanga byagezeyo.
ugakambya agahanga ugahekenya amenyo ngo batakubaza ibyo wari urimo inyuma y'umuyaga. Umuntu akagenda akanywa inzoga, abantu bakabwira ngo nta muntu w'umugabo utanywa inzoga, ukaziba. Ukajya mu gitondo ugasanga ufite hangover, ugasanga inyota wari ufite hejuru yabaye nyinshi kurushaho. Bakabwira ati burya inzoga ivurwa n'ino, ugasubirayo ugahora nanyoye, nasinze, nanyoye, nagize inyota, ugasanga ni ukwiruka inyuma y'umuyaga. Umuntu akakubwira ngo ubonye amafaranga ukagira menshi, sinabona umuntu umbwira ko yayahaze. Bahora bayiruka inyuma. Muri iyi Kigali njya ntangara cyane, mfite abagabo b'inshuti zanjye bafite kashi kabisa. Iyo ndebye imitungo bafite nabo babiri bafite kashi. Umwe rero yigeze kurwara ibintu bya supimenaje. Ubwo narimo kwishaka mu Cyongereza burnout. Noneho urivanga atangira kuvuga, abantu bavuga ati umusaza arasaze birarangiye, baraterura bakubise mu ndege bajyanye mu Burayi, barasuzumye ati ni umunaniro. Nawe rero nibarekera hatoya, ntabwo uzi uko ejo bizaramuka bimeze. Wiruka inyuma y'ubutunzi ukaburundanya, ukubaka inzu imwe zikaba ebyiri, zikaba eshatu, zikaba enye, zikaba eshanu, zikaba 10, ariko umutima ugakomeza ukakubwira ngo kuko muri twe habamo ikintu gihora kivuga ngo mo, give more, ugashyiramo inzu imwe kitima, ugashyiramo iya kabiri kitima, ugashyiramo iya gatatu kitima, ugashyiramo iya kane kitima, ugashyiramo iya gatanu kitima, kugeza igihe uzapfira kikivuga ngo aho twakuriye mu nka, na bamwe muri mwebwe inka. Rero umuhimu umwe yari afite inka nyinshi, hanyuma ararwara bamujyana mu bitaro, araremba, pfuye ibihogo byanjye itarabyara. Ubundi se yabyaraga mwe kugira umutima wari uvuga ngo akarondora inka ze zose kandi zari nyinshi. Hanyuma agiye gufata impunjyane, agiye gusezera ku mfizi yanjye. Urayisezera se? Buriya ahangaha Imana ihora ihitishamo abantu buri wese, uzageza ryari wirukanga inyuma y'umuyaga? Buriya icyatumaga Yesu abwira abo bantu ngo ndabahitishamo umuhimu, nuko ibi yari abizi akavuga ati ibindi byose muzakorera ntibihaza, Yesu wenyine niwe uhaza. Umuntu wanditse Zaburi ya 4, nizere ko ari iya 4 kuko ubona bivuga bikuye mu mutwe, byo ntabwo narabishyize mu byo nateguye. Abana ariko buriya ariko ndumva ari iya 4. Umurongo wa 7 Zaburi ya 4 n'uwa 8 n'uwa 9 aravuga ngo hariho benshi babaza bati ninde uzatwereka ibitunezeza? Who will give us satisfaction? Iyi niyo ndwara isi yose irwaye. N'iki gihugu murimo nubwo gifite ubutunzi bwinshi, nacyo kiriruka inyuma y'umuyaga. Muzarebe niba hari igihugu kitaruhuka, niba hari igihugu gihangayitse, abantu baba kuri stress. Sinabona abantu ba stress ngabo umuntu ku kigo kuri stress, ku kigo uhangayitse kandi bigiye umva iryo jwi riravuga ngo hariho benshi babaza bati ninde uzatwereka ibitunezeza? Buriya ni ikibazo gikomeye cyane. Uzi yuko umuntu aba yicaye mu bintu abifite, kunezerwa bikaba. Buriya no kuba pasitori ni umurimo mwiza, kuko ni ishuri ridatanga school fees. Ushobora kugraduatinga utaratanga tuition. Hari igihe mu biro byanjye haza umugore amureba, rero ngira amaso manini uko nambaye amadarubindi, nkabona ni mwiza. Nawe akicara akamubwira ati rwose pasita umugabo wanjye aca inyuma, afite abandi bagore. Umugabo usiga umugore usa gutya
ajya gushaka usaba. Uzi impamvu? Si uko umugore atari mwiza, arimo aribaza ngo ninde uzampa ibinezeza. Yashyizemo umwe, cya kintu kirakomeza kiravuga ngo mpa, ashyiramo uwa kabiri kiravuga ngo mpa, ashaka uwirabura kiti mpa, agerageza uw'inzobe kirakomeza kiti mpa. Aravuga ati bari washaka ufite amataye magari, aramuzana kiranga kiti mpa, agahora muri ako gatereranzambe ka mama. None akabaza ibibazo, ninde uzatwereka ibitunezeza? Hanyuma agahita atanga igisubizo ngo Uwiteka utuvushirize umucyo wo mu maso hawe, ushyira ibyishimo mu mutima wanjye biruta ibyo ku burumbuke bw'amasaka na vino. Hari umunezero Imana itanga nta konti, nta kashi, nta kintu. Nyazetsa abantu buriya ngewe ubuzima kugera ku myaka nk'iyi ngiyi ifite, waranyuze mu buzima nk'ubwo twabayemo, uhagera umaze kubona PhD. Mfite PhD nakuye mu ishuri na masters ebyiri, ariko iyo nakuye mu buzima iziruta zose. Ubu ngubu hari ukuntu mba smart, nshobora no guhanwa. Turicaye muri 1994, ndeba ukuntu u Rwanda rurimo kugenda nabi n'abana ibyo byose. Ubu uri smart wese kashize azibike ku mufuka, kuko anytime ikintu gishobora kuba ukirukanka uzifite. Njya muri banki amafaranga nari mfitemo yose ku itariki ya 4 yakurayo nyashyira mu mufuka. Tariki ya 5 nayo ku ya 6 indege iragwa, ku ya 7 Jerusalem iratangira. Noneho reba ukuntu umujyi umeze kuri 15 tuva mu rugo, kandi ubu rugo tuvuyemo iyo nzu yari yaramvuriye abantu. Natangiye ndi umusore, niba ubwo nshobora kuba smart, nabo umwarimu ajya mbwira abandi bantu dukora mu bigiye nzarongora mfite inzu mu mujyi wa Kigali. Nta mwarimu ubugira inzu, wenda wakubaka akazu hano mu cyaro ariko mu mujyi. Oya bigiye ndashaka inzu mu mujyi. Na fiance nari mfite namwirariraga ko uyu musore utirariye nta romuri mu kandi ariko sheri buriya tuzaba dufite inzu. Abo rero bakunda inzu, sheri buriya tuzaba dufite inzu gusa imwanga inzu guarantee tuzaba tuyifite, kandi nubwo twari tuyifite. Noneho rero tuyishyiramo ibyangombwa byose dufatanije. Umugore wanjye ndamukunda cyane, nimuzanyumva mvuga iteka ryose muzumva mvuga umugore wanjye ni igitangaza cy'umugore kuri byose, imbere n'inyuma, uko hasi inyuma imbere uko hasi aho byo ntabwo mwabimenye kereka mubana nawe. Ko umuntu wihanganira umugabo nkanjye bari igitangaza cy'umugore. Noneho uwo munsi dusohoka iwacu ndabyibuka ya mafaranga yanjye nari mfite kwipusha. Nabonye kuguza ikintu, nasuzumye umujyi mbona ibirimo byose. Ubwo duhunze tugiye si gukingura inzu, ntukingirwe jya ku kintu tugende, kuko izi nzu zose Imana yarabivuze ngo zizasahurwa. None ndabibonye koko ibyo yavuze byasohoka. Inzu twegekaho, uzi kujya gusohoka mu nzu ukabura icyo ufata, ukareba ikote ryiza nari nyafite n'inkweto nziza ziterwa umuti nari nzifite, ukareba inkweto ukabona iyo nkweto nta kizakumarira mu gihuru, ugatwara pantofi, inkweto y'ubwoza ukayisiga. Wakora kuri karavati ukabona ntaho warimba mu gihuru, ukayisiga ugatwara igikote gishyushye gishobora kwihanganira imbeho. Wajya gucagura, nari mfite utuntu twiza nakundaga gitari, nari mfite gitari. Hanyuma nawe bise nzacurangira ndi mu gihuru, ngende nikoreye gitari ngiwebeka naze mu gihugu ikoresha ikintu nayo ndayisiga. Nari mfite kamera yafataga amafoto nk'iyaremye, kandi ufite muri za 19 izi zari zitaraza, nayo ndayisiga. N'ibindi ntagenda murondorera. Igikahuru uyu munsi isomo rya mbere ndaryize, iyi si tuzayivamo, turi abashyitsi n'abimukira. Turisohokeye tugiye dutwaye ibyo bishobora kugira umumaro mu bihe nk'ibyo. Turagiye
tujya muri stade za kashi usanga imbwa cyangwa zifite rero ushobora kwitegereza umujyi nkamenya ko urimo kugana mbwira madamu muziki ubwo tumaze kubona aho tuhenge ku musaya muri sikariye ya gatandatu niho twabaga muziki ndabona abantu barimo gucaginga imiceri n'amasukari n'ibirayi biracyahari reka tube tubyibitseho dufite amafaranga za kashi narazize tuguze umufuka w'umuceri shyira iruhande umufuka w'ibishyimbo shyira ku ruhande umufuka ngo mbese dukoze iyindi nzu muri stade stade barayirasa abantu barapfa ubwo kimwe cya kabiri cy'amafaranga yanjye cyagiye baratubwira ati rero bashaka kuva muri aya masasu tuzaza tubatware nijoro ubwo n'abasirikare ba FPR batubwira mujye muhora mwiteguye muri maso hari igihe nyamwira mujye muhora mwiteguye hari igihe se azavuza impanda ati turagiye usanga utariteguye ese ubu none yavuze uyu mugoroba bamwe mukiri aho ngaho mugiciro matire mukirimo kugura imiceri n'ibirayi ushatse wacisha tike ntuzi igihe azazira noneho kandi ibyo mbwira cyane cyane abagabo twe dukunze kurangara kuko abagabo duhorana amakonfidensi kuri ibintu byose tubifite iri control ariko hari ikintu ubuzima bwanyigishije hari umunsi ubyuka ugasanga ubuzima nta control ukimufitiye kandi hari umunsi uzabyuka usanga utabifite hari umunsi uzabyuka bagushyire muri ambulance tumva ugenda utabonye n'umwanya wo kwakira Yesu ngucishe tukijya mu ijuru muzishinga ibyaha uwo munsi nize somo ndasohotse tugiye muri stade nguze imiceri hanyuma bigejeje ku cyumweru numva abasirikare baciye mu muhambi bagenda bavuga abashaka kugenda twagiye twafashe utwanguye umuceri urasigaye ibirayi birasigaye ibishyimbo birasigaye umufuka w'isukari urasigaye ngo twari twasubiye mu rugo tuzana n'amatora kuko twari dutuye hafi ya stade uringiti urasigaye n'utundi tuntu twose turagiye ya mafaranga yanjye ari mu bwonko y'abagabo yareze kuba smart muri smart abara ari smart ya mafaranga ndafite mu mufuka yasigaye none ibyo byose yangaza twigize imbere badutwaye mu mvura nijoro imvura iragenda igwa mfashe ikivarisi kirimo imyenda y'umwana n'iyacu n'ibindi bintu twari twashoboye gucika na tubategere yose aho tuzagera dushobora kuba ko imvura igwa cya kivarisi kirikuba kuri za kashi zanjye ziri mu mufuka kirikuba ndatera intambwe kikuba imvura nayo ikagwa kikikuba kongera ikagwa kikikuba ikongera wari wabona iyo umuntu arimo gusonga ubugari ukajya wongeramo amazi kugira ngo uko imvura igwa byikuba hanyuma tugeze i Kabuye aho twagombaga guhagarara aratubwira ati aha mushobora kuruhuka ejo tuzazana imodoka tubajyane Ibyumba duhuge koze mu mufuka nsanga za kashi zanjye zose zabaye akantu k'akanombe utanamenye n'icyo ari cyo ndagafata ndakareba ndakitegereza and sweet bye bye nawe ni bye bye kashi sweet bye bye nazigaye mwigendere ubu hasigaye njye n'Uwiteka Imana yanjye nicara aho ngaho numva ndihebye mbwira Imana ko Mana kwambwiye ko utazatureka kwambwiye ko uzabana natwe muri iyi mvura muri iyi mbeho muri iyi mibu muri uyu munuko urahari umva ijwi ry'Imana rije rwose risobanutse ngo nuca mu mazi ntazakurengera nuca mu migezi ntizagutembana nuca no mu muriro ntuzashya kuko nzabana nawe haleluya negama ku kirundo cy'amatafari cyari gihari imvura yari irimo kugwa inyagira ndeba hejuru imvura iragwa yumva imanuka ariko nkumva amahoro Yesu atanga arimo aratemba nk'uruzi ndasinzira mu gitondo tubyutse madamu arandura ngo tubare kubwire mugabo wandurangoye neza naguhebye
niba atari indwara sinzi uko nabyita, umuntu arasinzira, narakubonye usinzira mu ntebe, ibyo abantu bose bibabaho, narakubonye usinziriye mu gitanda, n'ubundi twese niho dusinzirira, narakubonye tugenda mu modoka urasinzira, ariko umuntu arasinzira, agasinzira mu mvura irimo kumunyagira, imibu irimo kumurya, imbeho irimo kumuhuha. Ndamubwira nawe ntabwo uzi uko byagenze, nihebye. Hanyuma Yesu aranyuzwa, arambwira ngo nzaba ndi kumwe nawe, rero mubwire tuzabaho, tuzabaho. Yarimbiye ngo niyo twaca mu mazi ntazaturengera, ngo niyo twaca mu muriro ntituzashya. Hanyuma mbyumvise ndabitekereza, binanira kubisingira, ndasinzira. Hariho benshi babaza ngo niba uzatwereka ibitunezeza, uyu ngo agasubiza k'Uwiteka utumushirize umucyo mu maso hawe, ushyira ibyishimo mu mitima yacu biruta ibyo ku burumbuke bw'amata bw'amasaka na vino. Nzajya ndyama nsinzire niziguye, kuko ari wowe wenyine Uwiteka kuba amahoro. Iki nicyo cyatumaga Yesu avuga ati njyewe hari Imana nabonye, mukorere Imana z'iyo mwavuye, mukorere Imana zo muri iki gihugu, ariko njye n'inzu yanjye hari Imana twamenye, izaba Uwiteka. Haleluya. Umva niba byakushobokaga ngo mubyumve. Hari igihe abantu bakoma amashyi kavuga ati ariko murakoma amashyi, ariko ndibaza niba mubyumva nk'uko mbyumva. Ariko Yesu yari yakunezeza ukumva ibintu byose wabivamo. Abantu benshi, dore ngaruka inyuma ho gatoya nongereho andi magambo amwe kuko ndaza kuyakenera. Mu Bakorinto ba mbere igice cya mbere, Pawulo yandikira Abakorinto arababwira tumva Bakorinto mbabwira ijambo, dore Abayuda basaba ibimenyetso, nabo bagira icyo bashaka ubwenge. Buriya rero njya abantu burya muri buri rusengero rwose uzajyemo habamo Abayuda n'Abagiriki, na hano barimo. Nushaka ko abagore bitabira amateraniro, wibiri wa pastor utumira abahanuzi. Hari abantu bitabira amateraniro ubabwira ati hano hazaza umuhanuzi, bazavana, bashobora no gufata indege bakava heza, ngira ngo ahantu kure uza hano, ngira ngo bashobora kuzazamuka za California, bakava za Sacramento, bakemera bagafata indege bakaza hano, kuko bababwiye ngo hari umuhanuzi uzaza ngo kandi azabareba abahanurire. Abayuda bakunda ibimenyetso, ngaho hari Imana ikunyeretse, ubwo akicara hano imweretse inyeretse ko izakugirira neza, ubundi se ubitangiriye neza n'iryari. Buriya ashatse nanjye nabwira umuhanuzi, ageze ngo Imana inyeretse ko izakugirira neza, ariko se ubitangiriye neza n'iryari. Ubundi ikintu cyose bamanurira n'ubundi Uwiteka niwe uzagikora, kandi iyo ngendana nawe sinkeneye kubibwira, simenye umuhanuzi ariko ntuze kunyumva nabi. Abayuda umva Pawulo aravuga ngo Abayuda basaba ibimenyetso, abagira icyo bagashaka ubwenge. Abagabo rero twebwe dushaka ubwenge, tuba dushaka umuntu wigisha akatwemeza, kandi kugira ngo uzemeze abagabo, niyo wamanura Imana ubwayo ikiza, ntabwo wabyemera. Abagabo ndaza kubigarukaho, abagabo niba ari abantu bagoye, nanjye ubwanjye nari ngoye kunyemeza, njyewe nongeragaho n'umwirato w'ubuhanga. Njyewe nongeraga n'imana n'abantu barakureba kandi kurusa twana kuri gukizwa. Hari umusore twakoranaga siporo, kandi twese nkabona ko Imana yakugiriye neza, uri umuhanga mu ishuri, muri siporo rwose uri na kapitene wa ikipe yacu. Muri gambisi nari umuvevete, nari umusitari nk'uko bavuga muri ino minsi. Barakwiye gukizwa. We niwumva ko wivuguruza, gukizwa ninsaza nzakizwa. Numvaga ko Imana ari iy'abantu nyine bishobeye. Abagabo rero twe duhora dufite confidence,
twebwe tuba dushoboye, turabana, turabaga, n'Imana ishobora kuza ikatwemeza tukanga. Ndababeshyera ntimwanga. Nubona umugabo wakijijwe akabihamya akavuga ko rwose kuri we kubwe kubaho ni Kristo, uzamenye ngo hari igitangaza cyahakoretse. Kuko ubundi abagabo twe tugira ibintu byo kubishyira muri bwenge, ugakizwa nk'umugabo, w'igihugu umuntu w'umugabo, uzajya muri biriya bintu by'amasantima nk'abagore umugabo. Ngaho muzareba abagabo banyu, muzaba buriya ukuntu abagabo tubigenza, tumeze nk'Abagiriki. Abayuda bashaka ibimenyetso, Abagiriki bagashaka ubwenge, ariko twebwe turaburiza Kristo, kandi Kristo wabambwe. Haleluya. Kuko buriya ikintu gishobora abantu ntabwo ari idini, ntabwo ari n'ubwenge. Ikintu gishobora abantu ni Kristo, kandi Kristo wabambwe. Ngo uwo nguwo ku Bayuda ni ikigusha. Uratubwira ibya Yesu, urabona kuduhanurira. Ku Bayuda ni ikigusha, ku banyamahanga ni ubupfu. Ndabeshya abagabo benshi si uko bavuga, ibintu by'abagore kuri ibintu by'ubupfu, ibintu by'ubupfumbavu bihahungabira. Ngo umuntu akabona umuntu yafashe amafaranga ye ngo yayatanzeho icya-10, ukabona umuntu yataye igihe ngo yagiye gusenga. Icyo ni ubupfu. Rero ni imitekerereze y'abagabo n'Abagiriki. Ngo ariko kubahamagawe b'Abayuda n'Abagiriki, kubahamagawe b'abagabo n'abagore, ni imbaraga z'Imana kandi n'ubwenge bwabo. Ngo kuko ubupfu bw'Imana burusha abantu ubwenge, kandi intege nke z'Imana zirusha abantu imbaraga. Aya magambo ari ubuhamya bukomeye cyane. Ibigaragara nk'ibinyantege nke by'Imana birusha imbaraga ibyo abantu bita ubwenge. Reka mbibasobanurire hanyuma ngaruke ku nyigisho yacu. Umuntu ariga akaba umuhanga pe. Yewe ngibi ndabikritika kuko ngiye nkunda kubivuga kuko ahantu nize hose nanjye nari umuhanga. Kuva niga muri primaire amanota makeya nabonye 75. No kuri PhD ibipapuro ndabifite. Ariko hari ikintu namaze kubona, ibintu twita ubwenge, umuntu araza afite PhD muri economics akananirwa no gucunga umushahara we, urugo rugahora muri credit. Ntimurabibona? Umuntu araza bakamushinga ikigo gikomeye nk'ibiba hano. Se mwahereye kuri Bill Gates, ugashinga ikigo nka Microsoft, ugakira ukaba mu bakire wagaheza, ukananirwa gucunga urugo, ugatandukana n'umugore. Aba bakire bose mubona baha, Bezos yatandukanye n'umugore, Bill Gates yatandukanye n'umugore, yatandukanye n'umugore. Cyo naratangaye, mpora ntangara. Umuntu ashobora ate gucunga company ifite abakozi barenze 200,000 ikaba successful, bakamukomera amashyi, tukamwiga mu bitabo, akananirwa gucunga urugo rurimo umugore n'abana babiri. Ubuhanga bw'abantu bujya buhinduka ubupfu. Umuganga nyamuganga wize ufite doctora muri medicine akaza akakubwira ati kunywa inzoga, wereka mujye kunywa itabi, ati itabi ryiciye haha. Mwasohoka mvuye kuguha iyo conference ugasanga arimo arabitumura. How come? Ubuswa bw'abahanga. Haruna nakubwira ngewe nakiriye Yesu ankura mu byaha. Ngo ibyo ni ubupfu. Ntabwo ari ubupfu, biri mu buhanga burenze umva. Nize ibitabo, iki gitabo ubundi ngewe nize literature muri university. Ufashe complete works za Shakespeare ziruta igitabo nk'inshuro 3. Ko nize Shakespeare 1 ndayitsinda, Shakespeare 2 ndayitsinda, Shakespeare 3 ndayitsinda, niga za Tom Jones ndazitsinda, n'ibindi byabona ibitabo binini.
kandi nkabisoma nkabirangiza nkabitsinda, ariko ntibyahindura ubuzima bwanjye. Ariko nasomye iki gitabo ntaranakirangiza, sitara kuri Yesu, ubuzima bwanjye burahinduka. Ibyangombwa byose twe turabona Kristo, kandi Kristo wabambwe. Uriya iyo Yesu yamubwiye ati umva njyewe ndababwira ngo niba muhitamo kugendera muri za mana ba sogokuru bakoreraga, reka mbibashyirire mu mvugo yumvikana uyu munsi. Abantu benshi urababwira ngo bakizwe, cyane cyane twebwe abanyafurika, urababwira ngo urumva ngo twebwe dufite idini yacu, ngo dufite n'umuco wacu. Idini yacu iki? Umuco wacu. Abantu benshi bagendera ku muco wacu. Biranantangaza yuko burya umuco wacu ni ikintu gikomeye cyane, ni ikigirwamana kidasigwa inyuma. Uva muri Afurika ukaza hano wikoreye umuco wacu, kandi ukagutegeka rimwe na rimwe, ndetse ukagutegeka gukora iby'Imana ikubuza. Ndabeshya? Umuco wacu, za mana ba sogokuruza bakoreraga. Akabwira bya bindi, ubundi ikintu cyitwa ikigirwamana ni ikintu cyose kigutegeka ugakora iby'Imana ibuza. Mwana neza, ikintu cyose ukora kikagutegeka, ikintu cyose kigutegeka gukora iby'Imana ikubuza, ukemera ukabikora, kiba ari ikigirwamana. N'umuco wacu ujya uba ikigirwamana. Abagabo ugasanga babaye abanywanzoga, ukamubwira ngo kuki munywa inzoga, kandi ngo yango nta muntu w'umugore w'umugabo nako utanywa inzoga. Ngo mu muco wacu umuntu w'umugabo agomba kunywa akayoga. Umugabo utanywa inzoga ntagira ijambo. Ariko mwebwe mwabukimenye ibyo bitari binakomeye cyane nk'iby'iwacu. Ariko twebwe mu Rwanda banywa inzoga n'ubu mukabona babigize umuco, baza kwa pasitori, ngo twebwe kwa pasitori ngo twanga kujyayo, ngo nta n'ugatanga akayoga, ngo iyo ugiyeyo ngo banywa amazi nk'abagore, ngo iyo ugiyeyo ngo banywa amazi nk'ibikeri, ngo iyo ugiyeyo ngo banywa amazi nk'ingona. Inzoga ugasanga yahindutse umutware w'imitekerereze. Tukagira ibintu twibitse tugenderamo, umuntu agatinyuka agahagarara akabikubwira, uri pasitori akubwira ngo amafuti y'umugabo nimunyuzuze, ngo nibwo buryo. Amafuti y'umugabo ni amafuti, amafuti ni amafuti, yaba y'umugabo yaba y'umugore, nta mafuti ajya mu buryo. Ariko kubera ko dufite ikigirwamana cyitwa umuco wacu, cyanashyizeho n'iyo migani, aho bahita ibyakira amafuti y'umugabo nibwo buryo. Umugabo agakubita umugore, kandi Imana yarabyanditse. Muzasome muri Bibiliya kuva mu itangiriro kugeza mu Byahishwe. Imana ikavuga ngo nanga umugabo, nanga umuntu utwikiriza urugomo umwambaro we. Icyo biba muri Maraki. Icyo bivuga ni ikintu ngo nanga umuntu ukubita umugore bwacye mu gitondo mukabitwikira. Nanga umuntu utwikiriza urugomo umwambaro we. Hanyuma abagore ngo ariko mu muco wacu abagabo bakosora abagore, bakamukosora. Ubu nabize ndimo ndakandagira ku misumari, nahoze nsetsa, nahoze mbisetsa pasitori mubwira hari ingingo zaza kuntumira, kubera ko mfata ibigirwamana by'abandi nkabitera amabuye. Hari ibintu abantu bimitse bakabyemera, twebwe turi abagabo dukubita abagore. Umuco wacu babitwemerera. Umuco wacu ntabwo gukosora Bibiliya. Bibiliya ikosora umuco. Imana yaravuze ngo nanga domestic violence. Hari n'ibindi byinshi nagenda mbabwira biba mu mico yacu. Ikigirwamana cy'umuco, Imana ikavuga ngo eregare, ngo ni byiza kandi ni iby'igikundiro, ngo iyo abavandimwe baturana bahuje. Unagaragaza ati umugabo wicarana n'umugore bakaganira, aba ari inganzo, baba baramutamitse. Wabona umugabo wuzura n'umugore bagendana bafatanye, kuko Imana yaravuze ngo umugabo n'umugore bazaba umwe.
babona warabaye umwe n'umugore wawe baturiye yarariye baramutamitse bamuviriye abajya nibaza ubundi ubwo butinde bw'uburozi mwabucishije buza mu ndege muramwimpotinga icyo ndimo kubabwira urumva ibyo ni za mana ba data na ba sogokuru bakoreraga hirya ya rwaruzi. Yosuwa arababwira ngo nimuhitemo niba ibyo ngibyo ari byo muzagenderaho. Ariko arangije arababwira ati aho naho twahoze kera twavuyeyo turi hagati ya rino shyanga rishya. Niba imana za hano arizo muzakorera ko nabo bafite izabo kandi nazo zifite amabwiriza yazo. Hano barakubwira ngo akamaze umugabo sesema arakarya. Niba wumva urambiwe kubana n'umugore uzirongorera umugabo siko ntazi ukuntu wabigenza. Iyo ugeze ku mugore urongora undi mugore ho bibaye ukamuzamurisha bagenzi bate. Ariko zo ni imana z'iki gihugu siko bimeze. Yosuwa arababwira ati ndenda kubahigisha muri uyu munsi niba muzakorera za mana ziri iwacu cyangwa muzakorera imana za hano ko nabo bafite ibyabo bigirwamo. Muzigenga kwa muri ingengo niyo ubwo umuntu agomba kumvira imana kugira ko twitekereza. Abantu babaye imana in themselves kubera ati nanjye nditekereza ariko I can handle myself. I can fix myself. Ushobora kwitunganyiriza ubuzima bwanjye. Rero ukabona abantu barabyemeye, you become a God to yourself. Ukaba imana yawe. Yosuwa akavuga ngo iyo mitekerereze muhitemo niba ariyo muzagenderamo. Muhitemo niba iyo mitekerereze yo muri iki gihugu ariyo muzagenderamo. Hanyuma arangije ariko ntawe umuntu ashaka kurangiriza igihe sinigeze. Arababwira ngo njye n'inzu yanjye tuzakorera Uwiteka. Kuko buriya ikibazo kijya gikomera cya Yesu ni naho ngiye kurangiriza. Paul yavuze ngo twe tubwiriza Kristo kandi Kristo wabambwe. Amen. Haleluya. Amen. Buriya Kristo kandi Kristo wabambwe. Baravuga ngo yisize ubusa afata akamero k'umuntu ndetse umuntu w'imbata ngo ntiyanga gupfa ndetse urupfu rwo kumusaba. Kristo wabambwe ngo nicyo gituma ngo yahawe izina risumba amazina yose, ngo amavi yose azapfukama indimi zatureye ko ari umwana. Uwo ni Yesu wabambwe. Ikibazo rero abantu benshi bafite muri ino minsi, hari inyigisho yaje yitwa grace, ubuntu. We are saved by grace. Dukizwa ku buntu. Because we are saved by grace, everything is allowed. Wrong. Kuba twarakijwe ku buntu ntabwo bivuga ko ibintu byose tubyemererwa, ahubwo kuko twakijwe ku buntu. We've been saved by grace. We've been bought. Twaguzwe iby'igiciro cyinshi nk'amaraso y'umwana w'Imana kugira ngo noneho tube imbata ze. Imibiri yacu twe kwikoresha ibyo twishakiye, ahubwo tuyimwegurire adutegeke abo umwami wacu. Abantu benshi bakunda Yesu the Savior. Jesus the Savior is so sweet. Bamurya nk'abombo. Ariko Jesus the King, they don't like him. Mainly in America. You are used to democracy and republics. Hamenyera ibintu bya demokarasi na repubulika, kwitorera abayobozi, kwikorera ibyo mushaka muri demokarasi. Ariko Jesus is king. He is not a president. Twebwe tuzakorera, muhitemo muzakorera ko jewe n'inzu yanjye tuzakorera Yesu the King.
kuko he saved me mba umwana w'Imana, ariko he bought me, he redeemed me to serve him as my king. Yarancunguye ngo mbe uwe. Ari indirimbo nyakunda cyane gukorera Imana. Nabonye umukunzi mwiza yarankunze namuze, yamfashishije umugozi arirwo rukundo rwe. Izo ngoyi ze zanteye kuri mata yego sengenuwe nawe wanjye kugeza iteka ryose genduwe nawe wanjye kugeza iteka sege nabonye y'umukunzi mwiza kera yaramfiriye yaranguze ubugingo nawe yaragira hino n'ibintu ufite byose ntabwo ntirigurira ibyo ntunze nanjye ubwanjye n'iby'uwo mucunguzi. Ibyo ntunze nanjye ubwanjye n'iby'uwo mucunguzi. Jye nabonye y'umukunzi mwiza byose arabishobora. Ajya ndinda kanda kose mu nzira y'ijuru ku muhanda masiteka biza ntizitege enshirugowa umanza tabaye anshirugowa Yosuwa abwira abantu arababwira tumva hari ibintu tuzi, hari ibintu twamenye, hari Imana twabonye, hari Imana yaduherekeje itwambutsa inyanja itukura, hari Imana yaduherekeje itunyuza mu butayu, hari Imana yaduherekeje itwambutsa Yorodani, hari Imana yaduherekeje iturwanirira intambara, hari Imana yaduherekeje iradutunga, hari Imana yaduherekeje iraducungura, hari Imana yaduherekeje yiteguye kubana nawe. Haleluya. Iyo inzu yanjye tuzakorera Uwiteka. Icyo ni ikintu cyitwa decision, gufata icyemezo. Ndagira ngo uyu mugoroba ndabahamagara, ndabasaba, will you take that decision? Witeguye gufata icyo cyemezo ukavuga ngo Mana narakubonye none nanjye n'inzu yanjye ibyo ntunze nanjye ubwanjye nibyo ubucuruzi. Haleluya. Tuzakomeza ejo, ariko ndimo ndasenga Imana. Haleluya. Ngo Umwuka agende hagati muri twebwe, avugane na buri muntu.
hari ukuntu twamenyereye muri wa muco twavanye iwacu. Hari idini y'akamenyero, hari idini y'ubukonje, hari idini y'umuco, hari idini y'amagambo, hari idini yo hakurya ya rwa ruzi. Ariko uyu munsi turashaka Yesu kandi muzima. Haleluya, muzima. Is he in your life? Arahari. Is he alive? Witeguye kumwumvira akaba umwami w'ubuzima bwawe, none ukabona kuvuga by'ukuri. Hari umugabo umupasitori ngo yajyanye n'umugore we, bari bagiye mu giterane cy'abagabo n'abagore k'amakupure. Arababwira ati, bagabo ndababwira, hari uburyo wita ku mugore wawe ukamwitaho, ukamubwira neza, ukamukuyakuya, ukamusohokana, ukamuha umwanya. Ukavuga umugore arumva ni ibintu bya gamboloji, amagambo gusa adafite. Ageze aho ngaho arabirambirwa ngo tibabeshesha. Agera twicara tukavuga ibyo tudakora. Hari igihe muzumva Imana ivuga ngo nimumbeshesha. Haleluya. Amen. Nagira ngo uyu mugoroba examine your life. Is Jesus alive? Biroroshye cyane kuza hano ugasirimu ukiterera hejuru kubera ko ritimi iryoshye, sente burya nayo ishyushye ikirere. Kaza ugasirimu abantu bakabata ko hari ahantu hari umwuka. No, hari sente. Gusirimba nawe wemera ko Yesu ari muzima muri wowe, kuko uteye n'indirimbo ibonetse yose ugashyira muri ritimi nziza twakwitera hejuru. Ariko hari igihe witerera hejuru nta na sente, ukicara ukumva wakwiterera hejuru uri wenyine. Ntangiye kuvuga Yesu numva naguruka, kuko nzaho yankuye nzi ibyo yakoze muri wowe. Gifite Yesu muzima. Check your life. Uyu mugoroba utahe dusenga Imana. Ariko niba urimo ukaba wumva Imana ikubwira ngo erega this is the day, uyu ni wo munsi wawe, uyu ni wo munsi wo guhamagara Yesu ukamubwira ngo Mwami Yesu, narakumvise bakuvuga, ariko none ndakwiboneye, ndashaka kuza muri gihe ukaba ariyo, ukaba muzima, ugategeka, ugatwara nkabibona. Kuko Pawulo yavuze ngo uyu ni imbaraga z'Imana kuri twebwe abakizwa. Haleluya. Ndavuga Yesu ahinduye ubuzima bwanjye. Ndakubaza niba nawe yarahinduye ubwawe. Ndakubaza niba turi mu nzira imwe. Ndakubwira ngo uyu mugoroba uhitemo uzakorera. Niba ari za mana zo hakurya y'uruzi, niba ari ya dini y'umuco twarazwe n'abasogokuruza, cyangwa niba ari ya dini y'umudendezo yo muri iki gihugu, cyangwa niba Yesu umwami w'abantu, uhitemo uzakorera. Tuzakomeza ejo twiga ku ijambo rivuga ngo jye n'inzu yanjye. Haleluya. Jye n'inzu yanjye, Kristo mu rugo, Jesus at home. Kumbwira ngo Yesu come home, utegeke urugo rwanjye. Ejo rero abagabo muzagira ingorane. Ejo Yesu azabakorera kudeta. Ejo nzavuga Yesu ukorera umugabo kudeta, yarangiza akamuhesha umugisha, akaba umwami w'urugo, wowe ukaba umutware warwo. Ukajya uvuga ngo ndarahira Yesu wangabiye, sibyo? Ukaba umutware w'urugo, hanyuma ukajya umushimira ibyo ukora byose. Jyewe n'inzu yanjye. Uyu munsi twigaga uyu munsi uhitemo, ejo tuziga jye n'inzu yanjye, hanyuma ejo bundi tuziga nzakorera Imana. Nuko inyigisho nazikase dusenga Imana. Ariko niba wumva umwuka w'Imana avugana nawe, rwose nturebe hirya, nturebe hino, nturebe nabi kureba. Sindi umuntu akubwira ngo tubwire icyo wumva muri wowe. You just raise your hand.
niba wumvise uyu mugoroba hari ikintu cy'icyemezo ufashe, ukavuga ngo hari icyemezo mfashe, hari icyemezo mfashe kuri Yesu, hari icyemezo mfashe ku buzima bwanjye, njye n'inzu yanjye, mpisemo Yesu umucunguzi w'abana andutira n'amasa n'amazu meza y'impundu wawe ureba abantu bose bari muri urusengero kuri uyu mugoroba. Ni umunezero wacu kumenya ko wagiye ku musaraba ukarambura amaboko ugateramo imisumari, wikoreye intimba zacu, wikoreye ibyaha byacu no gukiranirwa kwacu, wikoreye ubumuga bwacu. Ku munsi wa gatatu ukabisiga mu mva ukazuka uri muzima. Turamamaza kuri muzima uyu munsi mwami Yesu. Turavuga gukomera kwawe, turavuga icyubahiro cyawe, turavuga ubutware bwawe, turabyakiriye mu buzima bwacu. Reba abantu bicaye aha ngaha bose, uretse ubwiza bwawe bwuzuriye inzu. Uyu ni umunsi wa mbere w'iki giterane, ariko ejo tuzaba duhari n'ejo bundi. Reka iyi minsi itatu izaba iminsi y'ibitangaza. Reka imbaraga zawe Mana, reka imbaraga zawe zimanukire gukora ibitangaza mu mitima y'abantu. Reka imbaraga zawe zimanukire gukuraho imboneranye ku maso yabo ngo bakubone Yesu, bakumenye. Natwe dushobore kubivuga mu kuri ngo njye n'inzu yanjye tuzakorera Uwiteka. Reka izina ryawe rishyirwe hejuru, reka ubwoko bwawe buhabwe umugisha, mu izina ry'Umwami wacu Yesu Kristo. Amen. Mwakoze cyane.